Hello guys, ndagusuhuje wowe ufunguye iyi video muri kano kanya, waba uri mu Rwanda, muri Afrika ndetse no hanze ya Afrika, aho uherereye hose ndagusuhuje, ndakwifuriza kugirirwa neza n'Imana. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri standards cyangwa se qualities ziranga umusore cyangwa se umuhungu wumva wifuza gutangira urukundo ndetse n'uri mu rukundo. Ese n'ibiki agomba gukora, n'ibiki agomba kwitaho, n'ibiki atagomba gukora. Guys, bahaye ikaze mu kiganiro. So, mbere yuko dutangira nakwibutsa ko nimba uri mushya wakanda subscribe ndetse no kuri aka ukazogera ka notification kugira ngo ko twa-uploadinze uzajona notification yuko hasohotse akavideo gashyashya. Ikindi kandi ku bantu bansabye nimero yanjye, abantu baranyandikiye bakeneye namba yanjye, ndashyiraho hano, muraza kuyireba cyangwa se muze kumanuka hasi muraza kuyibona hose. Mu ushaka kumvugisha, ushaka ko tuganira, guys, you are welcome, uze tuganire nta kibazo. Kadutangire n'ikiganiro cyacu. Ikintu cya mbere umuhungu agomba kwita cyangwa se qualities ya mbere cyangwa se standards ya mbere agomba kugira, ugomba gusuzuma uwo mukobwa. Urumva umukobwa mugiye kubana ko afite ubushobozi cyatse kuvuga, sinshatse kuvuga ikofi, sinshatse kuvuga ko agomba kuba ari umukire afite ubushobozi nyine bw'amafaranga. nawe bikukubwira ati ubushobozi bwo mu mitekerereze, agomba kuba ari umuhanga, pana kuvuga ati agomba kuba wa mbere mu ishuri. Nta kuba umuntu atabana ari amanota ya mbere mu ishuri nivuze ko atari umuhanga, sibyo? Umuntu ashobora kuba atari umuhanga mu ishuri ariko hanze mu buzima busanzwe, ubuzima tubamo, akaba ari umuhanga. Agomba kuba afite mu mutwe hafunguye, guys. Ubundi mu by'ukuri iyo ugitangiye gukundana n'ubundi nawe uba utaragira inuza, ntabwo uba witeguye kuba umugabo ako kanya. So ntabwo rero bizakorohera kuzabona umukobwa yiteguye 100% kuba umugore nkuko nawe ubyifuza, nkuko ubyifuza. So ugomba kumushoramo rero, nkuko umujardinier yita kuri jardin, agatera jardin, akazana indabo, agashyiramo, akuhira. Urumva bisaba iki? Umwanya ndetse n'amafaranga. Guys, ugomba kwita ku mukobwa wawe, ku mugore wifuza ko azavamo, ku mukobwa wifuza ko azavamo umugore. Ugomba kumwitaho, kuko numwitaho uzagira umufasha ugukwiriye. Urumva umufasha mwiza ku ruhande rwawe, kuko azaba ari umufasha uri kwitaho. Ntukabwa turacyakundana, ugomba kumwitaho. Niba akiri umwana, akirimo kubyiruka, birumvikana ashobora kwerekana imitekerereze mikeya, ariko se byibuza ureba uko yitwara. Se afite basi ibitekerezo byo kuba yakura, afite, urabona hari icyizere cy'ejo hazaza, afite uko muganira, uko mumeze, ubona ameze gute mu mutwe, ubona afite mu mutwe yafungutse cyangwa se bimeze gute. Ibyo ngibyo byose ugomba kubyitaho. Ikintu cya kabiri ugomba kwitaho, ese uyu mukobwa, uyu mwari nashimye arashaka kuvamo umugore cyangwa? Abakobwa benshi cyangwa se abagore benshi muri kino gihe bashaka gushakwa, bakaba abagore, bakitwa abagore, ariko mu by'ukuri ntabwo bashaka kuba abagore, ntabwo bashaka kuba abafasha, ntabwo bashaka kuba abamikazi b'urugo. Icyo ashaka ni ukuba mu rugo, ariko ntabwo ashaka kuba umugore. Kuba umugore narabivuze mu kiganiro cy'ubushize, muze gusubirayo murebe umugore wo muri Bibiliya mu Migani ibice 31 murebe uko yari ameze. Abagore benshi bashaka, ngiye ngomba gushaka, nirirwa mu rugo niyicariye gusa, abakozi hariya, ibintu byose. Nawe uko ntabwo ariko kuba umugore. So ugomba gusuzuma ukarese uyu mugore koko, uyu mukobwa koko ashaka kuba umugore cyangwa ashaka kwitwa umugore ariko atari umugore. Kuko abakobwa benshi niko bameze muri kino gihe. So ibyo ngibyo ugomba kubyitaho, kuko nta gushaka umugore. Ibirababaje cyane muri no minsi kubona umugore witwa nyine ngo ni umugore ari mu rugo, akaba yamara ibyumweru bibiri atarabonana n'umwana we, kandi nta kazi agira. Please, yirirwa mu rugo yicaye, umwana yirwana n'abakozi, abakozi nibo bazita umwana yaraye ute, yaramutse ute, yarwaye, yakozeho makanya, yayikoze. Guys, ibyo bintu birababaje. So muzajye mwitonda, murebe se uyu muntu ugiye gushaka, umenye ko umugore urimo gushaka, uwo mugore ugiye gushaka niwe uzaha urugero abana bawe, abana uzabyara. Se umwana ushaka kubyara urumva ameze ati, uzumva ushaka ko agira uburere bumeze ute. So be careful, ntuzajya gushaka umugore. Ikintu cya gatatu ugomba kureberaho, ugomba kureba niba uwo muntu akwitaho. Guys,
mu gihe murimo murakundana ntago ari umugore wawe, sibyo? Ariko byibuze agomba kukwitaho byibuze mpo gake. Okay, ntago mvuze ngo akwiteho nk'uko umugore wawe agomba kukwitaho, kuko ntago ari umugore wawe, aracyari sheri wawe, aracyari umukunzi wawe, aracyari muri fiançailles. Ariko byibuze, kandi ikindi ntabwo ari mama wawe, ntago agomba kwitaho 100%, aza gutekere akumesera agira ikiwapi. Ariko byibuze se uyu muntu byibuze ubuzima bwanjye kuba ndiho hari icyo bimumariye? Hari ikintu na kimwe abyitaho se? Byibuze niba warwaye akaza kugusura, akamenya waramutse ute, wiriwe ute, wambaye neza se, wambaye nabi, ibyo byose akabikumenyera guys. Ukareba nyine ukuntu akwita, kuko hari igihe ukundana n'umuntu ukaba warwara amezi 2 amezi 3 agashira mu bitaro akatarana-gusura cyangwa se ataranaguhamagara kubaze ati waramutse ute guys. Uwo muntu mutari gukora long distance relationship, nakubwira ati be careful, witonde, kuko uwo muntu ugomba kugenza gake. Ikintu cya kane ugomba kwitaho, ugomba kureba se uyu mukobwa turi gukundana cyangwa se uyu mufiance wanjye, uyu mufasha wanjye w'ahazaza, ni gute akemura ibibazo. Mbese iyo ahuye n'ibibazo ashyira amarangamutima imbere cyangwa se ashyira ibitekerezo hanze, agashyira ibitekerezo ku gihe, akafata umwanzuro yitonze, cyangwa se ahita ahubuka akoresheje amarangamutima. Iyo warakaye uhita ufata umwanzuro uhubutse. Ugomba kubanza kureba uyu muntu iyo yarakaye afata umwanzuro ahubutse se, iyo yishimye afata umwanzuro ahubutse. Iyo warakaye umwanzuro ufata uba ari mubi, kandi iyo wishimye nanone umwanzuro ufata ntabwo hari igihe uba ari mubi, kuko uba ufashe uhubutse. So ugomba kubanza kureba uyu muntu koko iyo afite amarangamutima ahita afata umwanzuro icyo gihe, cyangwa se arabanza agatekereza. Mbese iyo ahuye n'ibibazo, iyo yarakaye, iyo yakoze ikosa, abigenza abanza gushakisha impamvu, cyangwa se aritonda agafata umwanzuro. Ko hari umuntu ukora ikosa, ntabwo ari njyewe wabikoze, byatewe na kuriya, kandi abizi ko ari we wabikoze. So guys, ugomba kwitondera uwo muntu, ugomba kureba uko afata imyanzuro mu buzima bwe bwose, kuko amarangamutima arashokana guys. Muzajye mwitonda mbere yuko ufata umwanzuro ku kintu icyo ari cyo cyose. Ikintu cya gatanu noneho ngiye kukubwira, ari nacyo nshaka uyu munsi duhiniraho, tukazakomeza ubutaha. Noneho nawe nzongera kubatindira, nkunda gutinda nka postinga rimwe mu cyumweru, ariko ntabwo ari njye biturukaho guys, mba ndi mu kazi, mfite ibintu byinshi byo kwitaho, ariko ngiye kugerageza nzajye mboneka byibuza 2 mu cyumweru cyangwa se 3, Imana ninshoboza nzabikora. Ikintu cya gatanu rero ugomba kwitaho, ugomba kureba ko atari bwa bwiza kamvuge gutya, atari cya gituro gisize irangi ariko mo imbere ari intuza, ari amagufwa gusa, ari amagufwa arimo. Abantu benshi bareba ubwiza bw'inyuma. Nibyo koko umuhungu mbere yuko ureba umukobwa, mbere yuko mukundana, ugomba kubanza kureba se umukobwa arakeye, asate, ukanza ukamushima, ijisho rikabanza rigashima. Wamara kubona bwa bwiza bikagakeye, igitabo arakeye, ntacyo abaye, ariko se mwimbere ubu bwiza agaragaza inyuma no mwimbere niko bimeze. Hari abantu benshi, ni bakobwa benshi beza, ariko akaba mwimbere atifitiye confidence muri we, akaba atigira icyizere, yita ku byo abantu bahora bamubwira. Tuvuge nk'urugero, uyu munsi yambaye ipantaro yagira nzi kagati ntabwo bikubereye, akatasohoka akajya gukuramo ibiki n'ibiki, ku buryo we nta mwanzuro ashobora kwifatira, ahora yita ku byo abantu bahora bamubwira. Uyu munsi wicaye nabi, uyu munsi wagenze gutya, uyu munsi bimeze gutya na gutya, we ubwe ntago ashobora kwifatira umwanzuro. Uwo muntu udashobora kwifatira umwanzuro, mbese ni igiki yakugezaho? So ugomba kwita ku byiza bw'inyuma, nibyo rwose ugomba kubyitaho. Ariko se uwo muntu wahisemo ni igiki azakongerera ku buzima bwawe? Kuko iyo ugiye gushaka, ntabwo ari ugushaka umuntu gusa, nawe ugomba gutekereza se ni igiki azamfasha mu buzima bwanjye muri runo rugendo rw'urugo tugiye gutangira, azanyongerera iki? Ese ni umutwaro uje kwiyongera, cyangwa se aje kugira ngo dufatanye ukuboko dukomeze urugendo? So ugomba kureba rero uwo umuntu utifitiye confidence, umuntu udashobora kwifatira imyanzuro, ubwo urabyumva nimugera no mu rugo uko bizaba bimeze, kuko gufata imyanzuro y'ubwo nabwo bizaba bikomeye. So guys, ndababwira ati naho ubutaha, kandi mukore comments, mukore share na like. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi kandi biranyubaka cyane, ndabikunda iyo mbonye mwafite comment, biranshimisha. So ibyo mubona tugomba guhindura, ibyo tugomba kongeraho, byose mubisige muri comment, cyangwa se muze kunyandikira kuri ino nimero yanjye kuri WhatsApp tuvugane. Ndahari rwose. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, Uwiteka akomeze kubana namwe.